biragatsindwa mu bugeye ubashima akongera akajya mu bapfumu biragatsindwa twarabonye imana tukongera tukayitera umugongo reka amabwira ngo iyo twabonye bikomere ntibikomere iyo dutabaye cya gihe nubizongere dutabare nubizongere turwa sinzi intambara urwanye nazo uko zingana ariko reka amabwira ngo zitera umugongo zirengagize uzibutse ko hari igihe imana yabanye nawe tuvuge ngo amen haleluya birashaka kubyaha gusakuje satani akubwira ngo ntago bizakunda nakubaza ibihari mwereke iby'Imana yakoze tuvuge ngo amen haleluya bibirambwira ngo nuko baramubwira bati Mose ikigihugu tubonye abagabo barimo ntago twagishobora bibiravuga ngo nuko Mose na Aroni imbere y'iteraniro ry'abantu bayoboye bari babambye amahema Abisirayeli babwira bati mureke dushake undi mugaba dusubire muri Egiputa ngo nuko mwanya Mose na Aroni ngo bahita bikubita hasi imbere y'iteraniro bivuze gutsindwa babamba amaboko umva ijambo nkunda rero bamaze kubamba amaboko bibirambwira ngo nuko Kalebu na Yosuwa bahita baguruka bihuta haleluya haleluya nakunda ijambo rimwe bavuze baravuze ngo mbese ntabwo muzi ikintu witeka tuvuzeho mbese ntabwo muzi ko Imana yatubwiye ko izaturinda mbese ntabwo muzi ko yavuze ko izabana twe mbese niki kibataye ubwoba ko Imana yavuze ko izaturwanirira hari abantu bambonye bwa mbere muri aya materaniro bwa mbere bambonye bwa mbere barimo turi ukuntu mungana bambonye bwa mbere Imana ibaho umugisha biraza kuntera imbaraga zo kuvuga cyane nitwa musabye Imana Diane cyangwa se Pastor Diane abantu bakunda kumva radio y'umucyo kuwa kane saa mbiri za mu gitondo buriya mu kanya turaza kuba turi kumwe nkora umurimo w'Imana mu itorero ryaho mu church ku Gisozi nduma mufite abana benshi ntabwo njya nkunda kuvuga umubare wabo kuko ngira abana benshi kugira ku rwego ntabasha kubavuga kuko abana bose bari mu rugo mbakunda kimwe ngira abo mbyara nkagira n'abo ndera kandi binkora ku mutima Imana iduhana umugisha iyi mikorofone bazi kunyongerera gake kugira ngo ize kuvuga neza ndumva iri ku rwego rwo hasi mwizamure kabisa kugira ngo ize kudufasha ndashimira umushumba wemeye ko tubana Imana imuha umugisha kuko kuba ndi hano yabigizemo uruhare Imana imuha umugisha iyi mikoro ntagira avuga nk'uko mbishaka irashaka kuza kumvuna kandi ntabwo ndibyemere nibyanga muhindure nari mvuze ngo turashimira umushumba wemeye ko mba ndi hano Imana imuha umugisha kwa gatatu nasengiye hano mpagira ibihe byiza cyane Imana inkorera ibintu byanejeje umutima wanjye naje hano mfite anniversaire kandi ni ukuri Imana iyikorera aha Imana ikomeza kunezeza umutima wanjye ndashimira Imana rero ko ari Imana inkunda Imana iha umugisha umushumba rero wemeye kongera tukabana Imana ishimwe cyane n'umushumba n'ubaha kuko mu kanya saa kumi n'imwe nari mfite ubukwe ariko ndabwica baranampamagara cyane nibuka ijambo Yesu yavuze yaravuze ngo mbese muzi ko binkwiriye kuba mu nzu z'iwanyu murabizi ko binkwiriye nanjye nababwiye ngo byarangiye ntabwo ndi buze mu bukwe bwanyu impamvu ya mbere umuntu wa mbere ku isi nkunda nawe unkunda akabinyereka ni Yesu kasubiremo uriya mamugiye niba umukundira agaruke gatoya mumungarure gatoya mamugiye nongere nsubiremo umuntu wa mbere ku isi nkunda kandi akabinyereka uze kwanga ntabwo turi butindane ntabwo ntinda hano pe nakanafunza bira tugataha ariko nanone reka nkore gatoya kugira ngo nze kwandikisha iyo ndi kuvuga Yesu namukoreye agira akantu yandika kandi nkabibona tuvuge ngo amen nongira nsubiremo umuntu wa mbere ku isi nkunda kandi nawe akankunda nkabibona uwo nta wundi ni Yesu simbishidikanyaho ntago njye ngira ubwoba bwabyo ndabizi ko Yesu nkunda niyo mpamvu aho bisaba hose ko muvugira niyo haba mu rupfu nakwemera nkacamo nkavugira Yesu tuvuge ngo amena haleluya impamvu ya mbere njye uhagaze aha ngaha nta wundi utumye mpagarara aha nta wundi utumye nsuku nguku nta wundi utumye nsanambara uku nguku nta wundi utumye ngira ijambo nta n'uwo ari bumpa agaciro nta n'uwo ari kungirira imbabazi uretse Yesu tuvuge ngo amena haleluya twongere duhereze Imana icyubahiro nongere subiramo
uretse Yesu wenyine wahundi uvuga bikaba umutegeka bigakomera umukinga ntihagira ukingura umukingura ntihagira ukinga reka mbabwire ngo kumuhamya ntasa n'ibintera kumuvuga ntasa n'ibintera kabiri umwana wanjye apfuye nabanza nkavuga Yesu namwara kumuvuga nkajya guhamba uyu mwana impamvu ya mbere uyu mwana wapfuye namuhawe n'Imana nta kidatuma ntavugira Yesu ubukwe bwo nta nicyo bunavuze ubukwe bunahoraho ubwo buhoraho wa mbere yahamagaye akabarambwira ndabwe ko mubaze ikibazo nago nabwiye ko ndi mu rusengero we nasohotse mvuga n'Imana imbore singire kamere ngo mbumvishe ko ndi mu rusengero byabuntu abizamo Imana ishimwe cyane ndababwiye ariko ndababwiye mwebwe mwihangane ubu singira umuntu wo mu bukwe ndi umuntu nyine ugomba kuza nkaza biri ngombwa muri make nabaye bizi ariko dukomere Imana amashyi hanyuma munyeganyiza umubwira ngo umwanya muto usigaye ugiye kumva Imana sifa kwa Mungu kandi nkubwire ngo hari impamvu Imana itumye wicara ha abandi bakagenda mwabyumvishije bivuze ngo hari ikintu gitumye Imana igusigaza muri uyu mwanya Imana ikwicaje ha muri uyu mwanya birashaka ko hari ikintu cyari gisiga kitarariduka ariko Yesu agiye kuritura tuvuge ngo amena haleluya kama Yesu miri jambo nago nyankunda guhanura ntarabwiriza ni wacu sinjya nkunda guhanura cyangwa ntarabwiriza ntago mbikunda cyane cyane cyambere kwisi nubaha ni jambo niyo muvuga butumwa risomye ntarisobanure ndababara subiremo ikintu cyambere kwisi kibaho kizagufasha kigatuma ukura kigatuma utera imbere kigatuma umukire kigatuma ubana n'abanzi bawe kigatuma ukomera kigatuma uzamuka ni jambo iri urifite akanizera akanasenga afite ibintu bikomeye cyane tuvuge ngo amera haleluya hanyuma iyo umuntu akurikije ijambo akumva ijambo akaba mu ijambo abasha gukomera uzi impamvu ya mbere njyewe mpanuye nshobora gushyira amaranga mutima yanjye ariko ijambo ntago rigira amaranga mutima uko ryizeye kose rirarema tuvuge ngo amena haleluya kabiri iyo muhanuzi ari guhanura agenda hanurira umwe umwe ariko ijambo n'ubuhanuzi buhura n'umuntu wese mu iteraniro tuvuge ngo amena haleluya kabiri iyo umuntu ari kuvuga ijambo iyo uri kumva ijambo ukaritega amatwi ubasha kuvugana n'Imana nta handi hano tuvuganira n'Imana uretse mu ijambo turabyemeranyaho duhereze Yesu icyubahiro mu kabyarimo tuvuge ngo amena haleluya wanyemereye ko ntangiye gufashwa umusomyi washo ushobora ikinyarwanda cyiza uyo ntangiye gufashwa ntangira kureba mukuntu ndagira ngo abanze fate bibiriya ntabwo ntinde n'ukuri ubu ndasa naho nshoje nahagurutse mbaho ndaza kuvuga utuno duke ariko mwabore ko muze kwihangana ndavuga ubu ntabwo ndatangira kuvuga yewe we haleluya kabiri yo ndi imbere y'abantu nkunda abantu banezerwa twari twarashize twari twarapfuye nta wugomba kutugira imbabazi ariko turashimira Yesu ko iyo duhuye na Yesu ahindura amateka tuvuge ngo amena haleluya umwigisha wabanje yavuze ngo tera ukuntu umudugudu ari mwiza tera ukuntu uyu muntu asa neza tera ukuntu yambaye neza ariko igitangaje amazi ararura tuvuge ngo amena haleluya nta musomyi wahageze protokoli wanjye Imana imuhe umugisha hawe kuri kudusuhuze ma uyu munsi nabwiye nti umunsi uramperekeza akazu kareke ni umucuruzi mu mujyi acuruza n'ibintu by'imyenda y'abageni buriya ndakwamamarije Imana iguhe umugisha rero yemeye kubikinga ndamubwira nti umunsi ugomba kuba protokoli wanjye kandi Imana imuhe umugisha kabiri buriya murebye neza agasura ke muraza gusanga dusa yigeze kunsinga gatoya ngo asiga hageze bamwakira bihuta mu kandi kanya ubona ndinje batse Diane rena nutse aba mugufi yabyagenze bitse rero no muvandimwe wanjye kandi amukunda Imana imuhe umugisha. Imana imuhe umugisha. Nta musomyi hageze ngo mfashe cyangwa ni njyewe nisomere. Ikibazo nanjye ndagerageza. Sifa kwa Mungu. Je bitwenge wumva n'icyo umugabo witwa Mose maze kwambuka inyanja. Cyo gitwenge wumva n'icyo umugabo witwa Mose maze kwambuka inyanja. Amaze kugera hakurya. Rahindukira arayireba araseka Abanyagiputa nabo baraza bajya muri iyo nyanja we Mose yeretse inkoni nyanja mazi barenga hejuru tuvuge ngo amena haleluya ongera umubwire ngo biraza guhinduka biragira gute rata aca kuriya mwana damu Yesu anakujua.
achakuria mwanadamu Yesu anakujua. Tujye mu gitabo cyo kubara gice cya 14, kubara gice cya 14 dore ku murongo wa 8 haravuze ngo niba Uwiteka atwishimira azatujyana muri cyo gihugu akihe. Niba Uwiteka twishimira azatujyana muri cyo gihugu akiduhe kandi ari gihugu cy'amata n'ubuki. Icyakora ntimugomere Uwiteka kandi ntimutinye bene icyo gihugu, tuzabarya nk'imitsima ntimubatinye. Aha. Icyakora ntimugomere Uwiteka kandi ntimutinye bene icyo gihugu, tuzabarya nk'imitsima ntibagifite ikibakingira, kandi Uwiteka ari mu ruhande rwacu ntimubatinye. Reka tuvuge ngo amen. Nagira ngo tuganire ijambo ariko cyane cyane ku munani, ahavuga ngo niba Uwiteka atwishimira tuzabarya nk'imitsima. Niba Uwiteka atwishimira azatujyana muri icyo gihugu akiduhe kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki. Reka tuvuge ngo amen. Namwe ho mwasomye ahundi wasoma yuta nanone twumve. Reka mbagusomere, haravuze ngo niba Uwiteka twishimira yego azatujyana muri icyo gihugu akiduhe kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki. Icyakora ntimugomere Uwiteka kandi ntimutinye bene icyo gihugu, tuzabarya nk'imitsima ntibagifite ikibakingira kandi Uwiteka ari mu ruhande rwacu ntimubatinye. Imana iguha umugisha. Amen. Reka nanone twongere igitabo cya Yohana, Yohana igice cya 9. Yohana hano ushaka kureka impasome isa shimwe cyane. Igitabo cya Yohana arababwira ati birahagije, nimubicaze birahagije. Nubwo Mose yapfuye muyobozi w'uru rugendo, Karebu na Yesuwa nabo ntibakiriho, ariko dufite ubaruta. Yesu niwe ubaruta. Yohana igice cya 9 ku murongo wa 9 aravuze ngo bamwe bati niwe, abandi bati siwe, icyakora arasa nawe. Arabasubiza ati ni njye. Baramubaza bati mbese wahumutse ute? Arabasubiza ati wa muntu witwa Yesu yatobye akondo akansiga ku maso, arambwira ati gisoro wa mu wiyuhagire. Nuko ndagenda ndiyuhagira ndahumuka. Duhereza Imana icyubahiro. Aya niyo magambo nshaka ko tuganira kandi umwanya mutoya. Twongere tuvuge ngo amen. Impamvu ya mbere njya nitoza gusoma kandi nkongera nkabyitoza, muze kwihangana. Buriya muntu wumvishe ndi gusoma ntihuta, mwihangane cyane. Biterwa naho umuntu yakuriye, mwabyumvishe? Biterwa naho umuntu yakuriye, bigaterwa naho umuntu yize. Kandi turashimira Imana itabara abantu bize, igatabara abantu batize. Kandi dushimiye Yesu, iyo duhuye na Yesu ahindura ibyanze guhinduka. Tuvuge ngo amen, haleluya. Twongere duhereze Yesu icyubahiro. Nigeze mbyitoza kuri radio umuco, najyaga ngenda njyanye n'umuntu usomera, hanyuma ndavuga ndashaka kujya mbyinsomera, nishaka inyuguti nyihuze n'iyindi ariko mbyisomere. Uzi impamvu ya mbere? Ndashimira Yesu hindura amateka. Tu umuntu wahuye n'amateka ariko Yesu ahindura ubuzima. Iyo duhuye n'Imana, iyo duhuye na Yesu ahindura ibyanze guhinduka. Twongere tumuhereze icyubahiro. Buri impamvu usomye umurongo wa nyuma, nagira ngo Satani mukoze isoni. Bwire ngo Satani ntago bibaho, ntago wansinda. Uzi impamvu ya mbere? Nta nishuri umwanya wa mbere umwe umuntu yambara kaki nigeze nambara. Uyu umwe sinigeze nkujyamo. Uyu intebe bicaraho ishuri ntago nigeze nyicaramo. Impamvu ya mbere ni iyi: hari mu gihe gikomeye cyane, mama arambwira ngo wihangane, wowe ntago uziga, bene mama bize bafite farije, ariko arambwira ngo ntago wakwiga, ihangane wicare, wowe uzajya urera bene nyoko, nanjye njye gupagasa. Aya mataje mu mugi mama yayubatseho. Ariko turashimira Imana, iyo duhuye na Yesu uretse ko mbyivugiye ariko ntabivuze ntiwabimenya. Kabiri, mfite amahirwe yo kwiga indimi zose nshaka mu myaka mfite.
yemwe muri ntari umugore mwiza nta nabivuze nti wanabimenye kabiri iki gitabo nzi kukisomera nta muntu ugize gute unkurikiye iki nta usomera bibiliya nzi kuyisomera n'ukuri kose tuvuge ngo amena haleluya nitonze gato mbasha kubisoma n'ikintu imana yampaye irambira ngo ikimenyetso cy'ambere nkuhaye n'ukubashe gusoma ubwawe nta ugusomeye irambira ngo ubashe gusoma turashimira imana mu gihe ngo mvukamo n'ubwo bene mama bizi ninge umuntu wa mbere ukomeye ubu ni nama yapfu yari yapfuye amwe ati watubabari ukaza tarabwiye nti uyu munsi ntago nkiri uwanyu sigaye ndi uwa Yesu bibiri ivuze ngo iki bibiri avuze ngo aba bagabo barabagaba 12 bajya gutata igihugu ndaza kwihuta cyane bari 12 ariko nanone cyari igihe gikomeye Mose iteraniro ry'Abisirayeli ngo rigiye kujya i Kanani ariko mbere uko binjira i Kanani baravuga ngo mubanze mujyane y'abantu b'abatasi cyane abatasi abanze batata igihugu ni ngombwa buri gihugu cyose gira umutasi buri gihugu cyose gira umutasi noneho ni ngombwa ko igihe agiye kuzajyaho umuyobozi abanza kujya abatasi utamenya bakabanza kumenya igihugu uko kigize gute uko kimeze ni amategeko ya gisirikare kare ko habanza kubaho iki umutasi tuvuge ngo amen haleluya hanyuma ngo Mose afata abagabo 12 arabwira ngo mugende mujye ku rugamba hanyuma hanze mugende mujye gutata iki gihugu cyangwa ndimo nakirebesha amaso yanjye ariko mwe muretse kubanza kukinjiramo tubanze tugitate tumenye uko igihugu kigize gute kimeze iyo ndi kuvuga iri jambo mpita ndi umutwe uvuga ngo bananiwe habura gato ngo bajyeyo habuza gato barananirwa habura gato ngo bagire gute ngo bagereyo tuvuge ngo amen haleluya nkahita nkubwira ngo irinde kunanirwa irinde kuva mu by'Imana kuko harabura gato yanga iby'Imana yavuganye nawe bisohore mu izina rya Yesu tuvuge ngo amen haleluya twonye twese icyubahiro ariko Yesu arongera gufungura amarembo mana yambwiye ngo uri mu gihe kigoye ufite amarira ufite umubabaro kandi mbira ijambo turashimira Yesu udafunguye amarembo gusa aravuze ngo yubatse n'urugo kuko byari bikenewe hanyuma aba basore mbere ko binjira muri iki gihugu barabanza batuma y'abatasi bajya gutata igihugu ndagira ngo ntiza amatwi umwanya muto cyane mu bintu bya mbere ntamenyereye ni wanjye barabizi sinzi kubwiriza intebe ntibibaho batanuzuye ndababwira ntiwiteka bazane sinzabwiriza intebe kuko aha unatangiriye hose natangiye bahagara ku kirenge ntibishobora niyo bagabanyutse kuri radio mvuze induru nkavuga nti yo ejo mu gitondo mwese mbabone kandi Imana ikabanzanira wihangane gato ntuze kunsiga hano rero ubundi muraramu bukwe ni mugume no mu rusengero sha mutegereje ngo mugeni yinjire sha abandi bakara mu kabari turashimira Yesu ko turi mu nzu y'Imana tuhereze icyo bakamye tuvuge ngo amen haleluya uzikurara mu bukwe wana twere ugataho utananyoye kandi watanzemo na yawe ako turashimira Yesu watumaze irari twajyaga dutaho ubukwe tugatahana imiheha umuntu akicara imbere ngo nibatanga agafanta baze guhereza agafanta nibatanga fanta baze guheraho ariko turashimira Imana umuntu akicara imbere kugira ngo nibajya kwarura abantu baze guheraho ariko turashimira Imana naho twajya tutajya iyo duhuye na Yesu aduhindurira amateka aduhereza inyabupfura atumara inzara nta mpfura igira inzara iyo duhuye na Yesu aduhereza condition nzima tutarahura nawe twari twaratagangaye ariko duhuye na Yesu nimumbwire umuntu ukijya kwarura gatondo umurongo kugira ngo aze gutahari arahari niba nahari Imana imutabare turashimira Imana imara inzara sifa kwa Mungu Bibiliya irambwira ngo Mose afata abagabo 12 bajya gutata igihugu ariko muri bano bagabo hagendamo Kalebu na Yosuwa ngo bajya gutata igihugu abagabo twabakunze cyane bajya gutata igihugu ngo igihe bagiye gutata igihugu abagabo 12 igihugu barimo barakireba neza ariko ngo bakitegereje ngo basangamo abagabo barebare cyane basangamo abanake ndakwibutsa ko nubwo batase igihugu bagasangamo abanake abanake ntago bigeze babavugisha oya nta nubwo bigeze babakora oya kureba umunake gusuka uhagaze kureba uko ahagaze ndagira ngo mbwire ngo ikigeragezo uri gutinya ntabwo kirusha Imana imbaraga icyo uri gutinya iyo musaza utinya ibigeragezo utinya ntabwo birusha Imana imbaraga nahoze mbona umuntu washimye gukira ibi byima byo mu nda kanse ibi nti Imana ikora bitandukanye n'iby'abantu biringira tuhereza Imana icyo tibwire ngo ni nyamamare haleluya haleluya ngo bageze muri iki gihugu basangamo abanake igitangaje cyane abagabo babonye Imana abagabo basenze Imana niba hari abantu babonye Imana ni Abisirayeli niba hari abantu bagendanye n'Imana ni Abisirayeli igitangaje cyane umwana yambaraga umwenda afite imyaka 3 akazari nagira imyaka 10 acyambaye uwo mwenda Imana igenda iwukuza babonye Imana ibagaburira babonye Imana ibahereza amana Imana ni ibintu bidafatika babonye Imana ibatabara ariko mu kanya gatoya gato gusa ako barananirwa
bararuha tuvuge amen bibirambira ngo nukabagabo ngo bahita bavuga bati turebye abanaki tubarebye gusa eh turebye uko bameze muri make turebye uyu mugi dutuyemo uyu mubwire ngo uyu kandi uyu turimo nyine hazamo abantu basenze n'abantu bafite amafaranga uyu harabyumvise subiremo uyu uyu abantu bagize gute tubone tuyiri imbere tuyimo turayikomezaho imbere gato izatwibuka nta usenga kina kabiri kandagira usenga ntaho nyora tuvuge ngamena haleluya tuvuge ngamena haleluya umuntu yakubona uyu munsi akubona ukenye atazi ukuntu imana izabigenza ntagiye umuntu kwirataho ntagiye umuntu tubonye ima niba hari umugabo uhindura amateka niba hari umugabo wangagasuzugurosha niba hari umuntu ucica bita karande ni Yesu w'i Nazareti iyo duhuye na Yesu ahindura amateka yewe we tuvuge ngamena abagabo bafite ubwanwa abagabo bakuze bahita babwira bati monsi yewe mose we igihugu twakitegerera turakibona ni igihugu cyiza cy'amata n'ubuki ni igihugu kizima ariko twa twirebye twabonye tumeze nk'isa nk'inzige inzige ni sanane udusimba tuguruka abagabo babonye imana biragatsindwa ku mukobwa yasenze bikarangira yishingiye biragatsindwa musore wasenze bikarangira agiye mu kabari biragatsindwa umubyeyi ubashima akongera akajya mu bapfumu biragatsindwa twarabonye imana tukongera tukayitera umugongo reka amabwire ngo iyo twabonye bikomeye ntibikomere iyo dutabaye cya gihe n'ubizongere dutabare n'ubizongere tugwa sinzi intambara urwanye nazo uko zingana ariko reka mubwire ngo zitera umugongo zirengagize uzibutse ko hari igihe imana yabanye nawe tuvuge amena haleluya birashaka kubyaha gusakuje satani akubwira ngo ntabwo bizakunda nakubaza ibihari mwereke ibyo imana yakoze tuvuge amena haleluya bibirambira ngo nuko baramubwira bati monsi ikigihugu tubonye abagabo barimo ntabwo twagishobora bibiravuga ngo nuko mose na roni imbere y'iteraniro ry'abantu bayoboye bari babambye amahema abisirayeli babwira bati mureke dushake undi mugaba dusubire muri egiputa ngo nuko uwo mwanya mose na roni ngo bahita bikubita hasi imbere y'iteraniro bivuze gutsindwa babamba amaboko umva ijambo nkunda rero bamaze kubamba amaboko bibirambwira ngo nuko karebu na yosuwa bahita baguruka bihuta haleluya haleluya nakunda ijambo rimwe bavuze baravuze ngo mbese ntabwo muzi ikintu uwiteka yatuvuzeho mbese ntabwo muzi ko imana yatubwiye ko izaturinda mbese ntabwo muzi ko yavuze ko izabana natwe mbese niki kibateye ubwoba ko imana yavuze ko izaturwanirira ndakwibutse ko umuntu wese wiringiye diporome sinyitesha agaciro ari kuribeshya ibyo wiringiye byose uribeshya imbere gato uzakomezwa nuko wiringiye imana nuko wizeye imana nuko wabanye n'imana uyu mwanya twafasheho kuza hano ugafata amazi ukoga kurira moto cyangwa ukatsa imodokari yawe ugashyiraho n'ifaranga ryawe imana igira ahantu ibyandika nabuze ntekereza abaririmbyi muri abantu murimba mu rusengero ntitubihereze agaciro mu rusengero nyinshi ntekereza ko urusengero ruhemba abaririmbyi rushobora kuba urusengero ruri hejuru twamaze kugerayo ariko mwumvira ijambo n'iyo mwaririmba abashumba ntibabahembe ntitwabona ibyo tubaha uko bingana nta n'umubare twabona ariko umurimo mukora imana izawubahembera imana igira ahantu yandika imana igira ikayi yandikamo iyo ukora imana ukabana n'imana imana iguhereza icyubahiro tubonye abana imana izamuye tubonye abantu imana itabaye tuvuge ngo amena haleluya kabiri ntimuzishwa n'inzara mwaririmbiye imana gatatu ntimuzambara ubusa mwaririmbiye imana kane imana izabazamura umuntu akubivuga nkavuga ngo nugera mu nzu y'imana uzihangane ushishikare iyo mvuga yesu mpita nkuramo ibintu byose bita ibyubahiro nkahita mbimanura hasi nkahita mvuga ngo yesu uri umunyacyubahiro ni ukuri kose ni umunyacyubahiro tuvuge ngo amena haleluya bibirambwira ngo ni uko mwanya yesu na karebu bahita baza imbere ya mose baramubwira bati mose wicika intege wite ntabuka imbere yabo uyoboye kirazira baramubwira bati mose abagabo twababonye kandi ni banini ni bagari barimo rwose abanacya ni barebare ariko niba uwiteka twishimira ebifodarayi niba uwiteka icyo atwishimira azatugeza muri icyo gihugu tuvuge ngo amena arababwira ngo kandi nabitegereje nubwo ari banini nta ngabo ibakingira bagifite tuvuge ngo amena haleluya arabwira ngo nimuhumure niba uwiteka twishimira muri byari imyenda irimo nkunda aravuga ngo ubwo umwami yesu ankunda arata we burate gatoya wa wundi wagushatse mukundana gira igihe akubwira atari ku bundi nari narebye ariko ubundi ubu narebye neza
akavuga ati ko naribeshye eh kandi cyaje hagukunda cyagakubwira ko usa nizuba eh zagutuza kunyenyere yebo we baze no gutera imitoma ariko Yesu ni mwiza uziko ari udukunda urukundo rutigeze rukundwa n'abantu sifa kwa Mungu arugeza abona Yesu rata akamubona mu gihe gikomeye abantu bamurekuye bigeze mubibona mwebwe ihari gihe umuntu aba mu buzima bwa kigira kabufite ndashimira Yesu wantinyuye naho umuntu yangura imodoka naho yamurusengero ntazigera ambira kari umfite oya zahora ndi hejuru uye amavuta yanjye azahora asumbaye ubundi mundi hagararaho hari kuna bashumba twitesha gaciro ndashimira Yesu kandi hari kuna abahanuzi babaho bakaba baratagangaye turashimira Yesu tumaze kumenya gaciro k'amavuta yacu nugera no munsi y'Imana ujye wubaha umushumba n'utubaho umushumba uzapfa umuntu urimo Imana mwebwe uzi impamvu mbivuze twageze mu gihe umuntu agukuburira imwenda akaguhereza umwenda utagukwira cyangwa akaguhereza wa undi washaje yashyize muri valise umwe atacyambara akakubwira ngo genda wambare rimwe ne mukabusubira abagabo mwana gwa abagabo mwararushe akaguhereza nk'ikitagukura ari gipantaro wagishyiramo ntibyemere abahanuzi bararushe niba ari umuntu hambara inkweto icitse ni umuhanuzi niba ari umuntu usonza ni umuhanuzi niba ari umuntu wagowe ni umuhanuzi rero mbabwire ngo barakore igihe kirageze ngo abantu bifuze ubuhanuzi babubure abahanuzi bahinduke bize Imana ibazamure abantu bifuza ijwi ry'Imana baribure bifuze kuvugana n'Imana uribure wowe utumva Imana ushatse washimira Imana tuvuge ngo amena haleluya aravuga ngo niba uwiteka twishimira tuzabarya nk'abarya imitsima umva impamvu ya mbere yavuze ubugari niba ari ikintu cya mbere cyoroha mu kukirya kikihuta n'ubugari n'ukuri ntambaraga z'ubugari habe namba ntambaraga z'ubugari twese twakira abazungu ku rusengero barabaza ngo ariko ubundi ubugari ni iki ntiburyoha ntibunabiha cyakora abantu babukunda nkanjye Imana ibaho umugisha tuvuge ngo amena umva imbaraga z'ubugari rero iyo ubugari buhiye buza bushyushye mwese murabizi iyo tubukata unakatika neza nuhura n'umuntu w'i Burundi abukata neza kongomana zikubukata neza ubugari bukata mu kinyabupfura cyiza niyo ubukase ne buhita bwangirika abukata neza icyo mukundira ubugari buza bushyushye ubushyira mu mboga bushyushye ukabutamira bushyushye iyo bugeze mu nda burazima aravuga ngo tuzabarya twebwe tuzabarya nk'abarya imitsima tuzabamira bunguri ntanga yibakinye kahumbwira ngo ibyo bikurwanya ntanga babifite humura ntambara urwana ntago zirushimana imbaraga bigerageza urimo ntago birushimana imbaraga ndagira ngo mbwire ngo humure kandi ukomere Yesu turi imbere hano arashoboye Yesu turi kumwe aha turi imbere ageze guterata sifa kwa Mungu ariko cyangwa wamutakarije ibyiringiro ntago kimwizera yewe wamutakarije ibyiringiro erega wihanganishije rageze urimo ntago ushobora gutabaza gutaraseba wageze kwa Yesu iyo ugeze kwa Yesu ugihamagazwa uza ufite miliyoni 10 kabanzi kazihombya kagira gute rata miliyoni 10 kabanzi kazishyira hasi kugira ngo ubone ko ari nyacyubahiro utazibwira ngo ni amafaranga yanjye yabikoze yego iyo ugeze kwa Yesu uri umuntu ukomeye wabashaga hejuru arakubwira ati tuza gabanya tuza abantu bakabanza gufata ijambo magambo y'abantu akaba menshi ariko Yesu yagutabaye amagambo y'abantu aburivuga tuvuge ngo amena haleluya ndagira ngo mbwire ngo witinya rero ntukabone kusebye ntugahore uvuga ngo nzatsindwa atura kuzatsinda watura kuzakomera watura kuzatera imbere ndagira ngo mbwire ngo uhumure ibikurwanya ntanga babikingira bigize gute bigifite tuvuge ngo amena haleluya besha kuri kubira kubona bimeze nk'abanake bari imbere yawe ariko kubwire ngo uhumure Imana izatugirira neza tuvuge ngo amena haleluya mu gitabo cya Yohana hari amagambo nkunda cyane ari amagambo ndayakunda cyane iyo uhereye ku murongo wa mbere niho biri bivuga neza hari igihe kimwe Yesu ari kumwe n'intumwa barimo baragenda igihe bari kugenda ngo babaza Yesu wabonye umuntu baramaze ati ubundi Yesu tubwize ukuri ninde wakoze icyaha tubwire umuntu umwe yigeze asanga pasiteri urusengero rumwe rwari rukomeye cyane aramubwira ngo pastor ndatikarame sindi umukristo wawe undati yego sintanga icyacumi uragitanga singi ko ntaki ngiye yo ushyira urusengero bakudahisha gero urusengero ruhenze rwa miliyoni sinishyura amafaranga y'urusengero ati aramubaza ngo pastor nyitegereza aramwitegereza cyane arongera amubwira ngo ndebe aramubaza ngo ntigituma ntabona umugabo simpembwe amafaranga menshi tuvuge ngo amena haleluya babaza Yesu baramwanga ngo Yesu tubwire niki cyatumye umwana abimpumyi na babyeyi be ndakwibutsa ko rwo bibazaga Yesu ntago byabarebaga
hari abantu bazi kwirwa babaza ibintu byiza gute bitabareba tufite ngamene na haleluya arabaza ngo mose ninde wakoze icya nababyeyi be cyangwa n'umwana tuvuge ngamene Yesu avuga ijambo nkunda cyane arababwira ngo nta cyana kimwe ababyeyi bakoze nta cyana kimwe umwana yakoze ahubwo no kugira ngo imirimo y'Imana Hallelujah! Ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri bo. Tuvuge ngo amena haleluya. Niba hari ahantu Imana igiye gukora amakwe ku mugaragaro. Naha. Mwamu nitonze mudafata abashomeri. Kandi harimo abafite amafaranga ashaka. Tuvuge ngo amena. Birangira ngo nuko Yesu ageze ku murongo wa 9 shamba yavuze ngo ageze ku 9 afata icyondo muzima mu dusengere y'amazi tukavuga ngo ahinduka amaraso ya Yesu aya mazi arakiza aya mazi ndayahamya iyo twatuye ngo na amaraso ya Yesu muzima mu muntu akuroga bigakunda iyo kuroze aratongera nawe icyo utongera n'ikibona iyo umuntu aratongera ko azakira birangira abaye umukire nagira kubwira ngo uje watura amagambo meza atura kuzabaho atura kuzatera imbere ntugaro uvuga ngo nzapfa ntago nzakira aya atura kuzakira wivuga ngo bene wanyu ntago bakize aba niba wowe uzakira Paul avuga ngo iki aravuga ngo wamaze guhura na Yesu wagize guterata yewe we ndafashijwe nukuri ako Yesu ni mwiza we nukuri kose aravuga ngo umuntu wahuye na Yesu iyo uhuye nawe mama wa yarashatse abagabo babiri wo ntushaka babiri umenya gutunga rumwe kamenya uhangana nabwo kamenya ibyo kubita kamenya ibyo kura ndakwibutsa kandi kumurokora amaze kumenya Yesu wamaze guhura na Yesu ntago yemere kura divorce kambi supremo neza mushumbo naye ni umunyamwuka zeka tashobora kundwa kandi niyo yandwaye reka mena libanga turuhari ngo tuvuge Yesu abantu badukunde abandi batwange mudukunze twese haba harimo ikibazo ugomba kugira ugomba bamwe bagomba kunkunda kandi bagahita banyaga niko Yesu yavuze yavuze ngo nubona abantu bamwe bagukunze abandi ukubona barakwanze cyane uzamenye kuri guhirwa tuvuge ngamene haleluya aravuga ngo niba gukomera amashyi bose uzamenye ko harimo ikibazo bakuba amashyi bose rero iyo umuntu yamaze kumenya Yesu yamaze guhura n'Imana nongera sinaba ariko yamusubiremo uyu mugabo wawe mubi azakubera ikiraro cyo kwambuka ujya mwijuru uyu mugore wawe mubi nakwibutsa ko yuhuye na Yesu nta mikino iyo muhuye nawe nta mikino guhura nawe ni ugukomera guhura nawe ni ugutinyuka guhura nawe ni ukureka ubwoba guhura nawe ni ukwemera kuvugwa bakagutuka bakagutoteza bakajya bavuga kuri injiji ukwemera kuba injiji ni kwese yavuze ukwemera guca bugufi cyane kuko hari umugabo uzi neza ko ari muri wowe icyo dukundira Imana bazakurwanya ariko ntibazagushobora aho no dutandukaniye nabo tuvuge ngamena rero umurokore wamaze guhura na Yesu Paul avuga ngo umuntu wamaze guhura n'Imana ahinduka icyaremwe gisha kumbwira ko iwanyu batubaka ingo ibyo nibareba kuvuga ko harimo ababyara bapfusha nibibareba kuvuga ko utazagura imodoka nibibareba we wahuye na Yesu amateka yagomba guhinduka iyo uhuye na Yesu before dry iyo uhuye na Yesu ariko mugira tiyo tiyo yewe we ye ariko mura byumvisha ra iyo uhuye na Yesu aguhereza kwicara n'abantu bakomeye utazi na good morning ubu nse good morning ni iki ubu se nye sinyivuze nta gukangisha good morning ni good morning ku kibuga cy'indege how are you how are you are you speak ikinyarwanda are you speak icyongereza nta bintu byinshi Yeah, you speak it. Hachi bitwaye. Hanyuma ntuhangasha twarize twarize ntuhanga yo duhuye na Yesu aduhindura amata subiramo nkubwira ibijambo ushaka kumbwira yo good morning nkakubwira good morning ariko umbira ijambo kubwiye ngo so men the pine grey manda ya sire group nubwo buri general uca bugufi uri general yawa we sha uri general ukuramo iki kintu wambaye mu mutwe ugashira hasi ukubaha Yesu n'umuhanuzi kuri imbere bahagaze imbere mutarize ntimufite masitazi sha akundi umiwe yego we ariko murabyumvisha ra iyo uhuye na Yesu icyo mukundira atabara abantu batagira shinge na rugero kabiri muzambwiraho Dawidi yigiye wabaye umwami
yatorejwe mu ishyamba mu bantu bize igisirikare kirazira nta kurasa ukoresha itopito ribayo ariko iramubwira ngo uzakoresha itopito itopito ni iki mu barokore iyo duhuye n'ibigerageza dukoresha amasengesho ibuye ntarinde ni Kristo umwana w'Imana haleluya twongera dukomera Imana macye nuko ningiye gusoza muhumure Bibirambira ngo yasageze ku murongo wa 9 kandi ndabona Imana igiye gukora ibintu bikomeye n'ukuri kose uyu mugore atwicaye imbere y'Imana Imana igiye gukora ibitangaza muri amata n'ukuri kose ndahe Imana namaze kubyumva Bibiravuze ngo nuko ageze ku 9 ahura na Yesu mubwire ngo ahura na Yesu sha ahura nande rata wahuye na ministri kanaka ko ntiyagukemura ibibazo nange nigeze mpura nawe sha n'ukuri kose nigeze ngira amagambo yo guhura nawe inshuro nyinshi ndagenda ndasenga ndongera ndasenga ariko mwo kabyarama mpura nawe ikintu cy'ambere nibuka nahasanze igiteleviziyo kingana kiremo kabyarama yuyuyu ariko abakire mubaho neza ariko nange ndi kumukire ubusigaye nzi gutegura meza neza kandi nzi ko salade batayirya nyuma bamwe barabanza bakayibanza ariko turashimira Imana gihe kimwe nigeze njya mu bukwe bampereza mayonnaise nyakuru ndayijugunya bazanye utamiro nitwatashe ubuko kinyinya aho kuko nahamagawe ndiyo nyine ntahantu kinya barimo bimikabadi yakoni ngo tujye ku meza tujye kwarura mita narura utamiro niko ntazi utamiro ni cyari cyo mubwire ngo nta muntu n'umutasimo tewe yavuze ibintu nkunda yaravuze ngo nta bitugu na bimwe bitabedwa ni kote arara eh ubu sigaye mvuga nkajya nshyira amaso ndimo no kuyitoza ndere ko mushumba ariko ndere ndimo ndayitoza ibyo so kandi so nyine abyumvise kandi iyo turi kwarura narura nitonze nshobora no kubanza ko nagira kuri fanta nkahita mfata amazi kuko maze kumukire none uri kundo urana hari umugore w'umukire ariko ndumiwe none mwagiza gukira niki nshatse nahagara hanze nkababwira nti yemwe muze mu nturi mpagaza aha niho mpagaze kandi simpavu bakayatsa nkayinjamo kagira gute uzi bya bihe byatambutse twese ibintu byose bibaye bibi nsubiye mu rugo umuntu umwe yaravuze ngo inzu arimo azayivamo akodesha icyumba na saro nakabye azaba mu ya bibiri akomabwire ngo iki nakabye sha avuga ijambo rikomeye aravanga ikindi gikurikiye nta kindi gisigaye agiye kongera kuzunza gataro ariko turashimira Imana ubu sinzakazunza nge ntabaye pasteur nafungura mangazini hari hejuru aho nukuri yego we subiremo hari pasteur ibi nta nubwo babwabyo mfite nahamagawe n'Imana rwose abantu banyemera batanyemera ntabwo mfite ngewe mfite confidence n'Imana yanjye ntari pasteur sinzongera kuzunza gataro mbivugiye ku mugaragaro online abanzi banjye mupfe cyangwa mubeho sinzakazunguza aravuga ngo kabiri nakabya zaba mu icyumba na saro ndashimira Imana Imana iragenda inyubakira iyo ntahamo ingana niyo nakodeshaga wabyumvise aho nubatse munsi hari indi nayo nshaka gukora neza mwabyumvise ariko kandi aho sinzahatura ariko ndafashije aho sinzahatura mavuta ntanyemerera kuhaba nzaba handi hano ndafashije ngo ndirase namaze tuvuge ngo amena haleluya iyo ni imirimo yose akora bibiravuze ngo Yesu afata amacanshwe atabicyona musiga ku maso aramubwira ngo genda ugisore wa muyuhagire aragenda ariyuhagira agaruka humutse abamubonye baratangara mu bimenyetso bizameza abantu kusenga nuko Imana izahindura amateka Imana izahindura ubuzima abantu bakagutangarira bakamenya kusenga oya witubesa ngo urasenga oya Yesu nahindura amateka Dawidi aravuze ngo nyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abaya ndafashijwe tutaya binifo yaravuze ngo nta mwanya mfite wo guhangana n'abanzi banjye bandusha imbaraga tuvuge nka mena aravuga ngo nta mwanya mfite wo guhangana n'abanyanga mu kazi wowe unyereka ikimenyetso cy'ibyiza murabyumvise rata tuvuge nka mena haleluya ariko harimo akobwa byumvise rata kibuwe tuvuge nka mena sifa kwa Mungu aravuga ngo nta mwanya mfite wo guhangana n'abarozi oya no please nta mwanya mfite wo guhangana n'abanyanga aravuga ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga bagira gute rata bakire bagira gute rata bamware ikintu kizemeza abantu gusenga nuko Imana ihindura amateka kabiri numara umwaka wa mbere usenga ibiri itatu ibi nubwo navuze ku bahanuzi umuntu wese wahuye na Yesu
wahuye n'Imana ikintu cy'ambere Imana ikora irabanza ikakoza murabyumvise irabanza ikakoza irabanza ikakwambika irabanza ikagusiga mwabari kureme tubonye Imana subiremo iyo wamaze kwiringira Imana Imana iguhindura ubuzima nusenga umwaka wa mbere ntibihinduke wa kabiri ntibidu wa gatatu ntibihinduke tangira kujugunya karandezi wanyu ufite umwuka wo kudatera imbere uyu mwuka wushugunye kuko impamvu ya mbere iyo turi gusenga Imana Imana iduhereza imenyetso by'ibyiza tunabibwira Imana ibwira ngo mpereze imenyetso bindemere mbibone ntabara mbibone maze kubibona cyane maze iminsi mpamagara amafaranga ndayahamagara amazina nyahamagara amazina niba hari umuntu ugiye gutunga amafaranga ni Pastor Diane abantu banyiteke niba hari umuntu ugiye gukira ni Pastor Diane niba hari umuntu uzakomera impamvu ya mbere aho abandi bacogore niho nzatangirira sha aho bamenyekanye bagiye kuzima nanjye ntangire kumenya ariko murabyo mishe ngo dukomere Imana mashirati ukankwanuri haguruka we munini wahoze ari gushima irambura mu kumera imana icyubahiro ndafashijwe we ubwo washimagana abonye impeta Elohimu Adonai ariko Yesu ni mwiza we ariko ndafashijwe mwihangane mvuge Yesu nishaka sinzagaruke cyangwa nzagaruke hani kwa Yesu aho umuntu wese arinjira agira gutarata kandi n'abakunda nukuri ndabaga murankunda ubundi unyanza ufite ikibazo na Yesu ntuzamukunda ahubwo ufite ikibazo weho kunyanga ufite ikibazo uretse kwicara tuvuge ngo amen Imana yambwiye ngo ihinduye amateka Imana yambwiye ngo ihinduye ubuzima Imana yambwiye ngo iguhaye icyerekezo cy'ubuzima kabiri Imana ikubacirwa ku mugaragaro Imana yambwiye ngo icimigozi yakarandi tumutuba ku rugo Imana yambwiye ngo before kandi mwabarikore nge wambonye wambara ikanzu kandi yari yubuko nica kambe mvanje ariko mbonye wambara ikanzu niyakanze umuntu yambara agaturuka hariya abantu bose bahagaze sha mubwira ngo Imana igutabara abantu bose bahagarare mwa bose bahagarare ari umushumba arahagarara abadiyakoni mugahagarara umuntu ukuza agira ngo nubwambera kubonye ukavuga uti va mu nzira Imana yari yarabimbwiye yageze gutarata yari yarabimbwiye va mu nzira Yesu pinifo Imana irambwiye ngo ihinduye amateka kabiri Imana ikigisuzuguro cya Satani gatatu Imana igukijije umugongo Imana ivanyaho umugongo Imana ivanyaho umugongo iravuze ngo uhumure sha ariko nafashijwe ako twahereje Imana icyubahiro yebo we Imana irambwiye ngo ihinduye amateka kandi ndimo ndabona umwana w'umuhungu iravuze ngo tuze umutima iki nicyo gihe cyawe kandi ujye wihangana nitabikora yihuse vavu iyo umuntu akiri kuza kwa Yesu ibikora vavu uzi ko ibishaka ibigira ngo imufate iyo imaze gufata neza iguhereza n'amagufwa ubundi hari abantu bazavuba gahita ibahereza vuba ikavuga ati ngaho mwicare kuko nabafashe Imana irambwiye ngo tuze umutima Imana iguhinduriye amateka ikindi cya kabiri Imana ikurindiye amaguru ikindi gikurikiyeho ntabwo uzasaba utagiye hanze tuvuge ngo amen mama pasti wanyemerwa ko nkaguhanurira Imana iri mu ijuru irambwiye ngo iragukunda wamubyewe singuzi ntago tuziranye ariko uri mwiza mu mutima uri mwiza nsubiremo nkuko Imana iri kwimbwira Imana irambwiye ngo ugire umutima mwiza ugire impuhwe ku rwego Imana nyiringabo irambwiye ngo ntagiza gukoza isoni kabiri Imana iravuze ngo ugire ubwoba kuko mu gihe cyo kubyara Imana muzajyana gatatu ntago Imana izigira n'umunsi uyumwe igukoza isoni iyi twakurikiye ntago izigere koza isoni ndatagira ingabo aravuze ngo nyuma yo kubyara Imana izakora ibikomeye kabiri Imana izakurinda uyu mugongo Satani yashaka guhagurutsa gatatu Imana nyiringabo iravuze ngo yubatse inzu nziza mu buzima bw'iwanyu dukomere Imana amashyi yo kabyara Imana irambwiye ngo ikwambitse imbaraga kandi uri umuhanuzi Imana yemera urimo umwuka w'Imana ndetse mbonye ujye uzamuka mukuntu sha bakwitondere umugabo ni nk'umugore mbese umugore ni nk'umugabo Imana nyiri ngabo irambwiye ngo iragutabaye kandi iravuze ngo umutwe w'itorero uri ku mutwe wawe itorero ryose iri ku mutwe wawe umugabo agiye uhasigare umugabo ahari ubutuje umugabo adahari uhasigare Imana iravuze ngo mube umutwe umwe uyu umwe mwabyumvise kandi muzamwihanganye nk'abantu bazi ubwenge gushiramo nyamara ubwo ndahanuye sawa tuhereze icyubahiro
Mama aho kanguhanurira haguruka mama uyu mubyeyi yahaguruka Atanyiringa baravuze ngakubakira urugo bavuze ko utazubaka bavuze ko utazashaka ariko iravuze ngo ugiye gushaka babireba ugiye kubaka urugo babireba niko Imana ivuze Ndatarambiye ngara gutabaye kandi mu mifuka yawe Imana ikuye menyatsi andanga Imana impaye amafaranga uhumure Yesu yaje ari mwijuru arambiye ngakubakira urugo ndanamaza nasumuka kuba mana urubeshye ariko irambira ngirubatse uko ni kivuze ndongera ndayikatira irambira ngo mubwire ngo ndamwubakiye ndongera ndayikatira sinshobora kugaruka ntabanje kubyumva inshuro eshatu ntago ndi umuhanuzi w'umwana kabiri simpanura ngo bampitike gatatu simpanura ngo bampe ibyo kurya Imana isigaye yarangaburiye tugiye gusenga Imana n'ukuri hari juma hano hantu zavuga ngo rekampanure nibe kuba mpa bibiri nibe kuba mpa bitanu oya aho twara harenze turashimira Imana igabura turashimira Imana ihindura amateka kandi nubwo utabikora uyu munsi twifite ikizere twabonye neza y'Imana ntiduteze kuganya ntago duteze kurira habe namba sifa kwa Mungu wowe turi kurebana wambaye umwenda w'umukara ehe wiho Imana ikuvanyeho urupfu kabiri Mane guha umunezero gatatu Mane ikongereye kwizera kwari kubaye gukeya mwabaro wabaye mwinshi Mane irambwiye ngo abantu baraguhemukiye abantu barakubabaje bababariye bari abantu abo ni abantu tugiye gusenga Mane irambwiye ngo uri gusenga ubwira Imana ngo wantabaye Mane wandengeye ufite ikomere watewe n'umuntu Mane irambwiye ngo irakikomoye kabiri biganza bidakora bigiye kongera gukora uhumure ntago Yesu ahemuka Yesu ni mwiza sifa kwa Mungu iyo duhuye na Yesu n'ukuri ndabarahiye Imana Imana izaguhindura amateka ihanganira ubushomeri urimo twakoreye Imana tutagira inkweto zarashize telefone ya mbere natunze barayiteranyije ibihumbi birindwi ya mbere natunze bayiteranyije ibihumbi birindwi sifa kwa Mungu ya mbere natunze yari ibihumbi birindwi telefone ya mbere njyewe natunze ariko Yesu ahindura amateka iyo duhuye n'Imana uyu mubyeyi Imana imurinze kurwara kanseri wabyumve kandi umushumba ntuzamuveho tugira abashumba bajye batuvaho ariko umushumba uzamufate na Aroni wawe uzamufate uzamugumeho kuko ni umugisha kuri wowe uzamuvanaho umugisha uko niko Imana ivuze ikindi Imana inyeretse urubavu mbona urubavu rwawe urubavu uhinduke urubavu Imana irambwira ngo ikurinze indwara yitwa kanseri yari ifashe mu rubavu imbere Imana irambwira ngo gutabaye kandi uhumure uko gusa neza kwawe kugiye kuzana amafaranga ugiye kubusa neza ufite n'imodokari ufite amafaranga apana gusa neza inyuma n'isakoshi nacyo kirimo ahubwo Imana igiye gushyiramo use neza koko before tujye gusenga uri mwana w'inyuma amba yakenda kumukara weho wowe undi kure yego ihaguruka musi wa mbere ngira hano natanye message yawe ndashimira Imana ko ngarutse Imana yarambwiye ngo mu maso hawe Imana irahogeje Imana yarambwiye ngo mu maso hawe aha uruhu abantu bari kureba sirwo ruhu rwawe nubwo ubona bigenda byemera bike na bike ariko hari icyangiro kiba kuri wowe icyangiro cyatuma utubaka abyumvise icyangiro cyatuma udashaka icyangiro cyatuma urugo rutabaho Imana yarambwiye ngo wabanaga n'icyangiro mu maso hawe ariko Yesu akuvanye icyangiro cy'abadayimoni Imana irambwira ngo niyo mpamvu umuntu wese mukundanye agenda utazi uko agiye ubona agiye gusa ndakubeshera ubona aza agenda uwo wabonaga ni umugisha kuri wowe agiye atagusezeye ndakubeshe Imana irambwira ngo no kugira ngo bakuru rwo biraruhanyije ariko Yesu ndagira ngo wizere ibyo Yesu avuga njye bo ntunyizere habe namba aze Imana irambwira ngo kumugaragaro Imana ikuvanya icyangiro cy'abadayimoni Imana irambwira ngo ihinduye amateka wari ugiye kuzaba umukobwa ufite amafaranga umukobwa w'umukire ariko utagira urugo bimaze iki hashya byakubarira habe namba ariko Yesu we ukabyara arambwiye ngo ahinduye amateka
mana irambwira ngo ihinde ubuzima kandi ubwo bivuze ibyivuze bingana n'ibyikoze uratangira kubona neza y'Imana ijambo ryavuze ngo amwe niwe abandi bati siwe icyakora asa nawe arababwira ngo ninjye baramubaza bati mbese wahumutse ute arababwira ngo nahuye na wa mugabo Hallelujah! Awani wansoreje mbese watabawe ute mbese wabonye akazi ute mbese ukoze mariage ute kwa tuzi kuri umuntu byaye bane kandi wiberi wanyu ni gute wakoze mariage ni gute wabonye akazi nyamara nta mashuri ugira abara arababaza ati mbese wahumutse ute byagenze bitesha arababwira ngo nahuye na wa mugabo nahuye nande rata arababwira ngo nahuye na wa mugabo nyemera nkubwira ngo uyu mugoro buhure n'uyu mugabo uyu Tupujanga mena haleluya. Rata bini fosanse do paini greri. Hene kutadra imanda ya sire grome. Rata bini fo. Narimu zangu yu mugoroba. Uhura no yu mugabo. Arab gira mwana huye na wa mugabo. Wa mugabo ima ni kubanya iji fungo. Nabdiu mbishishe. Kani yasa kwa mbiti mbarak. Ima ni kubanya iji fungo. Kanu shimiri mana. Kabiri ubishimire Yesu uhita unabyizera cyane umuntu mpandura igifungo kirihuta abyumvise ikindi cyakabiri Imana irambiye ngo ikwambitse imbaraga zo kuyihamya Imana ikongereye intege zo kuyihamya mumve mwa barukorema hari abantu Imana itambukije muri uyu mwaka bakawusoza ari basima abyumvise kandi nkumvira ijambo ntago tuzasoza uyu mwaka nta mashimwe dufite oya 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 tuzasoza uyu mwaka turi mashimwe ndahanura ubuzima bwawe ndahanura umutima wawe mutima wawe nutuze ubwira ngo tuza ruba nashaka guhanura muri rusange kwira umutima wawe ngo tuza uzasoza uyu mwaka ari cyubonye uzasoza uyu mwaka ari cyubonye reka nkubwire ijambo ibyo yagusuzuguye muri mwaka bizasigaramo umwaka utazabura umuntu mushasha uzabura umudasanzwe Imana izahindura amateka Imana izahindura ubuzima ndagira kumbwira ngo amagambo bakuvuzaho Imani ya tesha gachiro. Yesu pini fosansi ya dopaini gre. Manda ya sire gro. Ni ya kumgia nguza churusa. Jangu shaki chivanza wihuta. Imani za tangi jishoro. Tufrenga mena haleluya. Najira kumgia nguza imana. Fremi bini bifata kandi bikomeye. Kuku mga kuta abantu bazashimima. Ndahi imana mga kuta abantu bazashimima. Awe ya bugia kazi bazakabona. Awe ya bugia makwe bazayabona. Awe ya bugia yewe wenda fashi. Ya Haleluya. Imana ije guna mubwira ngo indwara yose iri mu mbiri wawe iyo dogitari ajye kwishaka iburi yose yewe we Yesu we bini fo we ndafashe ntabwo nongera guhanura umuntu turatashye tuvuge ngo amena haleluya telefone yawe igihe guhamagazwa n'abantu bayibagiwe babandi bakwibagiwe babandi bagutaye abantu amazi yabadwaye imitwe imana ibakirije imitwe ni kubiteka avuze kabiri imana nyiringa iravuze ngo umuntu wese imana imuremeye amateka amazima imana imahindura amateka dumva ijwi rimbwira ngo yasaduhaye amafaranga yasaduhindura ubuzima abakeneye akazi imana ibaha akazi abari mu bigeragezo imana ibahindura yo tuvuge ngo amena haleluya yego we uzi ko dutashye hari abantu imana irinze kugendera mu tugari bakagenda basunikwa kabiri hari amashimwe imana iremye nanjye ndimo uzi ko imana ingiye ngo uzaba umuntu udasanzwe wowe ese kuki utishije muri korari uzarimba gihe ki waririmbiye imana ko ari Imana izagutabarira uziko Imana ibwenge guhaye akazi keza uziko iwe Imana yakurinze gupfa wari uziko hari ahantu uba warinjiye wagombaga kujyamo nyine nawe nk'abandi ariko ntuveyo we wabyumvise ha hantu bambariye imyenda izi kwakundi nyine ya myiza kwakundi iyo myenda yarabyumvise iriya myenda ni yubahwe iyo myenda ni yubahwe hanyuma ukagwayo Imana yabanye nawe ikindi gikurikiye Imana yaravuze ngo ikurinze kubeshywa ko wateye inda wirinde cyane wirinde we turatashye tuvuge ngo amen munyegereza umbwire ngo Imana iguhindurira amateka abantu batangare sibyo ra Imana ikora igitangaza gituma abantu bagutangarira kasubiremo mbivuge noneho nitonze Imana iguhindurira amateka Yesu bini fo Imana uyu muntu yakwambaye umwenda w'umutuku yakomeje kuza cyane uyu wambaye amarinete mama bite Imana irongera irambwiye ngo ufite ikibazo cyo uhangayikira abana uburyo baziga
wibaza uburyo baziga wabyumvise bigarutse cyane Imana irambira ngo tuze umutima Imana iri mu ruhande rwawe ikindi cyakabiri Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo ikurinze kurwara diabete ikindi cyagatatu Imana ikose Imana ikurinze kujyura rurira ukarira ukarira nubundi ravuze ngo ufite amarira ariko noneho iravuze ngo yarabaye menshi reka nkubwira ngo uhumure icyo gikomere Imana igikuyeho iravuze ngo tuze umutima ayo marira Imana yakuyeho uwo mwabari Imana iwukuyeho data nyiringabo aravuze ngo ahinduye amateka munyemere twakira umushumba muri amavuta tambuka mu byeyi dukunda wiri udusengera Imana Kura dusengera n'ukuri ngwino n'ubaha mafuta yewe kandi n'ukuri ndayubaha mafuta ndayubaha uyu mushumba wemeye kumpagara yatumukomera amashi mwakabyara tumukomera amashi mwumva icyo nakundiye kuri umushumba nahoze mvuga ni wacu kandi buri umushitsi arareba cyane iyo umuntu ari umushitsi uzitondera umushitsi arareba akagira badekorasiyo wateguye akareba uko utambuka uko uca muri salo uko ugenda n'ukuvuga uko arareba noneho abashumba tumwe tugira gahunda yo kureba ku rwego ubu tuzi umuntu udukunda n'utwanga niyo wansekera kajana mbamizi kunyanga ndakuko nabanye nabo bantu bameze ko bameze uko mubana bakora ko muri kumwe uko ubundi abantu niba hari ikintu cy'ambere nize n'abantu mbaye pasteur maze imyaka 9 naraba pasteur imyaka 28 nari umwadepe inteza gatambaro neza ubu nzi ugategana nari bwe ntinyemera gukore ndu musirimu we abazagwa bazaje muri ADEPR aho bakambara neza jewe nari bwe ngo nzagukorera nsirimutse singize guterata sirimutse Yesu no musirimu yasasa neza kuvuga ngamena haleluya ikintu cyambere nakundi uyu mushumba rero namukundiye cyambere ngeza nka mureba nasanze yubaha imana icyo kuba yubaha imana ni byambere icyakabiri namukundiye ntazibajwa mbivugiye kuri kamera nuko aca bugufiye akubaha umuntu wese imana imuha umugisha uretse kugenda uretse mpereza message yange imana iri kumbwira wahawe urashaka kwigendana ahubwo professor giye kubona akazi ubishe kandi mwana ikurinde umuryango w'iwanyu iyi habamo umuntu w'umuruzi ariko ntaza gushobora sifa kwa Mungu namwe muzi ko umushumba wanyu aca bugufi murabizi mwebwe ariko muzi ko umushumba uca bugufi murabizi mwebwe pastor ntago nzi imodoka rugi ugendamo ntago nzi yari ariko nabonye imana iguha imodoka ikindi cya kabiri mbivugiye ku mugaragaro abantu bose babyuma njyewe Yesu ampamagara nari ni umwa ADEPR nakundaga kuri bankunda idini rya ADEPR imeze nk'imbata yajwe yajwe kukubona wisize kukubona usutse kukubona wambaye ipana nahitaga nkutokesha pu n'umunsi wa mbere umuhanuzi wa mbere nahuye nawe yaravuye muri Patmos aza yambaye agapantaro ntitoka satani arambwira ngo nubwo ntokeshe Imana irantumye we Imana nayo nayibaza nti ngaho mbwira Imana ubundi wowe ukunda iki eri imisatsi yo gusuka ndetse n'ipantaro ubundi wanga iki ukunda iki ubwo icyo yambwiye ni icyanjye n'Imana yanjye mwabyumvishije ariko murabyumva neza kugeza igihe ubu mubona nasutse nasutse inshuro ntazabara nsuka mu gitondo nkambara nimugoroba nkasuka nkambara nimugoroba kandi icyo nshimira Imana jyewe n'Imana yanjye tujye turabana mfite ukuntu mbana nayo ibivuze ngo nayibwiye ni samahana fane ndakuraho amahewe mwabyumvishe icyo kwa ndabwira na fandi nyemerera nse neza mwabonye ukuntu nse neza rata tuvuge ngo amena haleluya twongere tuvuge ngo amena Imana yambwiye ngo mukunde umushumba wanyu kandi mufate amaboko cyane kabiri abaririmbye nimwongere muzinduke kare kare mwongere muzinduke mukajyana muzinduke umushumba ntakabatange mu rusengero mwongere muzinduke kare kare no mucuranze muzinduke kuko nimwongera gutuma mwabyumvise ariko kandi muhumure kuri ari yanyu Imana igiye kuyisamura Imana igiye kuzana abantu benshi ben bitari ugutoragura Imana igiye kambivuga uko ngoko Imana igiye kuzana abantu tuvuge ngamene uriya mutantine Imana ikuvanye impanuka kabiri Imana irambiye ngo ufite amarira menshi nubu waje gusenga umeze nkuri guhunga kubera umaboro mutima Imana irambiye ngo ikumasa umubabaro kandi Imana ikumasa agahinda Imana irambiye ngo urwandiko wayandikiye yararubonye kandi yararusomye urwandiko wanditse yifuza wanditse Imana yarabibonye irambwiye ngo utuze umutima kandi utuze ntongere kubabara Imana irambwiye ngo nihindure amateka niyo yubaka ibyasenyutse niyihoze umuntu bamuvugiriza induru kandi rata ibyo satani ari gutwara niyibasha kubigarura Imana irambwiye ngo uhumure irongeshyikira urukundo rwawe rwa kera
urugo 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 ibyo mvuze byumve cyane ndi kuri kamera imana ibaho mugisha I love you